have ntunyishinge idayimanga intuma ntabwo wari uhari have hetangi dibi winyishinga rero siniwa dibi intuma ibyutsa cyagihe ntabwo hera wiribi do ukomeza dini widimanda ariko ubuntu bw'Imana mana bwatumye Korodina yivugira hano ku Musaraba TV abantu banga Imana bakigira nabi bagasambana bagakora bya bindi byose ntibayisenge bazapfa be kwibukwa. Imana ishimwe. Reka dusome uti yasaze ndi muzima ngende umugore w'umugabo ndi muzima impamvu mvuga ko kantu mbanica satani bandimo no twiragiza abazimu dinime nifo irizina ry'ubupfakazi ryamaze igihe kirekire ntagaruka kwishima hejuru ariko ndahari kubgawe nawe ngo ngufashe dusenge nyuma ya 12 imatanganiwe ntagari ubuntu bwa desika bwa desiriwe bwa papa niniwa sini ubuntu bw'imiryango yanjye ndavuga ubuntu bw'Imana yinewa wowe unyumvise zone defo reka mvuga ubuntu bw'Imana we reka mvuga ubuntu bw'Imana hano ku Musaraba TV reka siwiri mvuga ubuntu bw'Imana burangana bukura abantu mu kabari bubu disifo bufata uwo bitaga Marine bukamudesika bakamwita boss reka mvuge ubuntu bw'Imana hayi nini ndumva hari umuntu uri munyumva reka mvuge ubuntu bw'Imana buburimo bujya buhindura ubuzima ntazina wagiraga heli widibi tewe zanginima birabaye hari ikintu gikozwe mu bintu birigwande manda byo kuhabwa urubyaro. Yesu we ndabona umumama wajyaga ukoresha imiti yahawe n'abaganga kugira ngo abyare umva ko ijambo rivuze nonaha haje marayika niwuje gutunganya inda yawe kurange barewa birabaye kudisi birabaye n'umunyarwanda wese uri mu bindi bihugu reka mbivuge n'umunyarwanda wese uri mu bindi bihugu Uwiteka hari imbaraga yagushizeho hari ubudahangarwa urarinzwe nudatandukira ngo uve mu byashinganywe ukore ibyangwa n'Uwiteka urarinzwe mbonye izina nkubara sime banyarwandakazi data arakora ni wange arakora ntabwo abantu bose bavangiwe oya no haracyari abantu bazima haracyari abantu Imana yiringira shenini mo ndagira ngo Imana itazakumbura Pawulo ngihariwe shirata kayigo Imana itazakumbura Mose ni nayo mpamvu ntakivuga Imana ya Mose na Aburahamu na Isaka oya nyivuga kubera ko ari Imana y'abatubanjirije ahubwo nanjye mvuga Imana yanjye kabiri kose mu bana 24 heresti 4 ariko nyumva mu bana 24 mvukamo kwa se yanze Rudoviko nge niho mvuka abantu baranzi beshi handi umwana wa 18 ambuze ukuntu nabigenza ariko reka mbwire uyu muntu wavunitse abana n'ubumunefo n'ubumuga hari ikiganza kigukanze wifuza gutambuka nk'abandi niwedo ragida before uyu muntu uri mu rubanza muri davaruse nemo imbaraga zisumba byose zizakuzaho maze zigukingirize ntundeba se niwedo range zigukingirize zizane bandawe nta muntu uzaguseka nta gisuzugurira kizakuzaho Rabai teya gome ariko mana hari umuntu uri muranyumva nagayanga ntabwo uzaseba kubera ubwo burwa kubera niryo de kubera nuwo mugongo hari ribo ayo mabere yadikudebo hari imbaraga sije gukingiriza abantu ariko rebo nepo ziribi hari umuntu uri Kanombe nayidone kota afite akazi ahora yivovotera buretse imbaraga zigukingirize nini mora abasi nemo basirikare b'u Rwanda binifo bibihugu duturanye reka nini mo nagarutse Yesu we nagarutse reka mvuge bano bo mu Rwanda irivome shandiba hari imbaraga zije kubakingiriza z'Imana kubera ko Imana ikunda u Rwanda kubera ko Imana ituye mu Rwanda ndamaze narimbazaniye message Imana yampaye ivango nze mbwira abantu bo ku Musaraba TV n'abari hirya yawo yuko hari imbaraga zivuye mu ijuru zize gukingiriza abasambanaga ntibazongere hari imbaraga zivuye mu ijuru zize gukingiriza abantu bibaga ntibazongere hari imbaraga zivuye mu ijuru zije gukingiriza abacaga inyuma abagabo babo n'abagore babo ntibazongere hari imbaraga zije kuramira bari bagiye gupfa
imbaraga zisumba byose zizine herererebo nemanda aramufata ati ntuncika ku nefo ibyo umbwiye ntibyashoboka nta bintu Imana yakubwiye ukajya ureba ukadestifo ugatera jomeri ukurikije iminsi wihirije ukurikije iyo wasenze ni wa debo nemo ukurikije ukabona ntibizakunda saho uhagaze mukosa aho uri ku myaka ufite saho uhagaze ni mo tewiza bifora henos saho umeze sukumeze saho uparitse nje kukubwira ngo imbaraga umva uko bimeze ntabwo bizapfa kuba gusa ntabwo ubutabazi buzapfa kuza gusa maridosine etayago ndabona ikiganza gikora ku bantu benshi wowe urwo rubanza Imana iraje ruburane kuko numvise ijwi rimbwira ngo urarengana rwose kandi aya madayana agukikije yakureho amaso reba ku Uwiteka umva se karagaciyemo ahwe Imana yanjye reka ngusuze kandi mfurize amahoro y'Imana mfurize umugisha w'Imana udahwema kutugukunda twagushuje kandi twifurije umugisha w'Imana bonema wewe ni bias mwese turabasuje kandi ikaze mu kiganiro niwere bangala sini honini beshala eda ingabo zo mwijuru kera n'uyu munsi ni kwakira Imana turi mu cyo kiganiro dutangiye ndaka tugeze ku musozo tuze guhabwa umugisha witabiriye ijambo ry'Imana tangiye ikiganiro cyacu turi kumwe n'umukozi w'Imana umwana w'Imana shelo muri kumureba ariko kandi tugiye umwana w'Imana hatikubefo yego imimingo umwana w'Imana bidasubirwamo Imana nawe banatumishe kiganiro kumve ikimuka umutima we mwana w'Imana turakwakira bw'Imana butangaje nibwo bwankuyeho imigozi we byavuye se kuki byavuye kugushaka deni widayango wandetse nini wandetse byavuye se kuki Korodina we byavuye kugushaka zimora ndumva Imana kw'Imana yonyine yantoreye reka nisubirireyo ubuntu bw'Imana butangaje nibwo bwankuyeho imigozi we byavuye se kuki jene etaya biniwi nimo dangoza rerevo Imana ishimwe ndabasuhuje hetayanga ndabasuhuje ndimo ndabasuhuza la mwani widibi hasekuta bantu bo kumusaraba nikutezenemo TV mwandetse nkavuga ubuntu bw'Imana ye mureka mvuga ubuntu bw'Imana butangaje harerewe ni mitanganiwi ntago ari ubuntu bwa desika bwa desiriwi bwa papa niniwa sini ubuntu bw'imiryango yanjye ndavuga ubuntu bw'Imana newa wowe unyumvise zone defo reka mvuga ubuntu bw'Imana we reka mvuga ubuntu bw'Imana hano ku Musaraba TV reka siwiri mvuga ubuntu bw'Imana burangana bukura abantu mu kabari bubudisifo bufata uwo bitaga Marine bukamundesika bakamwita boss reka mvuge ubuntu bw'Imana nini ndumva hari umuntu uri munyumva reka mvuge ubuntu bw'Imana buburimo bujya buhindura ubuzima nta zina wagiraga heri widibi witwaga Ruza rero bubara winima ubu kaba witwa nyina w'abantu mami taya
ukaba witwa mami na dadi hadigwidi ndashaka kuvuga ubuntu bw'Imana hano ku Musaraba TV. Ndashaka kuvuga ubuntu bw'Imana abadayimoni bagakangarana bagatatana. Ndashaka kuvuga ubuntu bw'Imana naje nije muri misiyo ibi birifo biraba ni misiyo mba ndi muri gahunda je ntunyishinge have ntunyishinge indayimanga intuma ntabwo wari uhari have hetangi dibi winyishinga rero siniwa dibi intuma ibyutsa cyagihe ntabwo hera wiribi do komeza dini dimanda ariko ubuntu bw'Imana man bwatumye Korodina yitwa umuntu tayibo. Hanyuma ndashimira Yesu se nkora iki sikuwa ndashimira Yesu mwese mbahaye ikaze mu ijambo ry'Imana. Abanyumvira hano mu Rwanda rwa Gasabo, abantu banyumvira i Burayi, abantu barimo baranyumvira muri Amerika, Adelango, abantu banyumvira no mu bitaro bakaba barwaye, hari na abasiwi dibi abanifo ingabo z'u Rwanda, ingabo z'igihugu henema hatawi abasirikare batari monefo batari abanyarwanda bari wiribo barimo baranyumva kodange zemo reka mvuge ubuntu bw'Imana. Nicyo kintu kinzanye. Imana igira ubuntu nshuti olewe rebo Imana ishimwe. Nitwa ndabishobora Mana ndabishobora tiwi dibi ndabishobora. Nitwa Uwimana Claudine, ndi umubyeyi Yesu yampaye kubyara. Niwe wambwiye ngo jya ubikora gutyo nangana ndabibona ko mu ijuru bari kuvivura. Ndi umubyeyi w'abana 5 ndarashango wowe di reka nkwihanganisha byaranze ariko reka mvuge ubuntu bw'Imana bwangiriye neza igihe wa mugabo wa mbere yari amaze gupfa. Hari ubwo sibyo nigeze mbibabwira remanda widisa kita asigiye abana 2 digumbe folasi niwo ndabishobora Yesu ndabidivo ndabishobora kuko uri kumwe nanjye. Naranga ku myaka yanjye 12 ndi umupfakazi. Abapfakazi nimwegere hino nimwegere hino niwini mbabwira ubuntu bw'Imana burazi ni mbabwishyurira abapfakazi inzu mbabwira ubuntu bw'Imana burera imfubyi. Nepoko ndimo ndumva Imana ari wiri ndabana ibikuta biri gusenyuka ari winda mangazi biri gusenyuka byari byarazitiye abantu ariko biri gusenyuka pe defo amingarangaza dabini ngonema. Ubuntu bw'Imana bwatumye Imana yongera kunshumbusha ubu nkaba ndi umugore w'umugabo ariko Mana ariko Mana abantu baranga bakongeye bakakwiringira. Reka nisubirireyo riwidibi folasi nyuma y'imyaka 12 kwanza ndabangumye hano kuko ariko Imana yavuze riwidibi 12 ndumupfakazi mugabo wanjye yarasika yakozaga isida gongana n'undi arapfa ndi umwana muto ariko mubaye mute mwakwizeye Imana ariko heza nima kandi nima muratuma ngira umujinya mwiza ngaruke yewe hatikuzemo ansiga atansigiye ikiro kifu ansiga atansigiye impetso nima hariyo ntibyara umwana wa kabiri afite amezi 4 ariko Yesu bapfakazi bantu mwabuze abo mwakundaga urupfu rukabambura nimanga nimuze mbabwira ibanga ntarindi nugusenga pe utazagira ngo hari umuti nzakurangira nugusenga ukongera ugasenga abandi basenga badasenga wowe ugasenga barangaye ugasenga Imana ishimwe. Erega meze nk'umuntu uri murabaha ikaze nukuri mbahaye ikaze nukuri nimwicare tuganira ijambo ry'Imana. Imana inzanye hano reka nsubira mu gikari rero dusome. Imana ishimwe cyane haleluya. Imana inderera abana we Imana inabanderera we ku myaka 6 ntabona inzira we ku mwaka wa 7 ntabona inzira ku mwaka wa 8 nta nzira. Imana irabarera irabagaburira mbega inzara mbega gusonza shiwi mbega ubukene nahuye nabwo mbega abantu ukuntu bamfasheho ijambo ariko none nkabandi mabuja w'abantu ariko witeka
ariko sheri marabi nkaba ndi mabuja w'abantu ntabwo nje kubyirata ariko abantu banga Imana ntibayisenge bazapfa be kwibukwa reka mbivugire hano ku Musaraba TV abantu banga Imana bakigira nabi bagasambana bagakora bya bindi byose ntibayisenge bazapfa be kwibukwa. Imana ishimwe. Reka dusome uti yasaze ndi muzima ngende umugore w'umugabo ndi muzima impamvu mvuga ko kantu mba nica satani bandimo no twiragiza abazimu hadinime nifo iri zina ry'ubupfakazi ryamaze igihe kirekire ntagaruka kwishima hejuru ariko ndahari ku bwawe nawe ngo ngufashe dusenge nyuma ya 12. Imana ihimbazwe cyane. Yego. Dusome ubutumwa bwiza. Ijambo Imana impaye riraremereye ryandushije ibiro nje nteruye ubu niryo riri kuntera kuvuga gutya ndumva ahantu hose ryambyize ndumva ririmo rijya mu magufa ririmo rirangaza nanjye kandi ndihanuriye ubu ni kibazo naba mfite cyose mu mubiri wanjye kubwira ijambo helasi birabaye danga birakize buriya birakunze. Imana ishimwe. Riravuze ngo ariko reka mbanze nsenge hari icyo bitwaye twakira abantu ikaze nuko nabaye haleluya nuko nabaye hanyuma reka rero abantu bo ku Musaraba TV tubanze dusenge ngewe mvuga indimi nizi wacu ariko mpore mvuga ikinyarwanda gusa none sandundi ni muntu umunyarwanda uzahahora igihe kizagira nimuke niranga befo tirango me tango anyway db for us mba ndimo kuvuga ururimi rw'iwacu ini manga shawe tagibivo penanga mi rw'iwacu niyo mpamvu ntavuga ikinyarwanda gusa. Imana ishimwe. Haleluya. Dusenge. Twakiriye ijambo ryawe riturusha imbaraga riturusha ubushobozi sinarishobora ariko ubwo uhagararanye nanjye ubwo ari wowe unzanye ubwo ushoreye iri jambo ryawe hedonemo turihaye mikaze umuntu wese utwumva mu izina rya Yesu Kristo. Amena amena amen. Haravuze ngo hehe ni mu butumwa bw'inzu ko bwanditswe na Luka se ariko ma ndega ndahari ndimo ndabireba ubu byose ndabikontorora erega umwuka wera riri muri jewe imbere. Haleluya. Heshimiwe dibo namuhawe nk'isezerano hewe dango ndakumva Yesu namuhawe nk'isezerano ari muri jewe reka njya habona reka mbivugira ahabona rimwe ubutumwa bw'inzu ko bwanditswe na Luka 1:34 havuze iki haravuze ngo Mariya abaza marayika ati ibyo bizabaho biti ko ntararyamana n'umugabo 3:5 marayika aramusubiza ati umwuka wera azakuzaho n'imbaraga ndafashijwe kandi ndafashijwe n'imbaraga zisumba byose zizagukingiriza ngaho mwakire neza ijambo ry'Imana. Ndongeye nsubiyeyo pe Mariya abaza marayika ati ibyo bizabaho biti ko ntararyamana n'umugabo marayika aramusubiza ati umwuka wera azakuzaho. Wabyumvise mubye ariko mu papa wabyumvise ariko Mana hari ibintu bitemezwa n'amategeko bikemezwa n'umwuka we no muri karitsiye iyo abantu basiba umuganda ntabwo amategeko atuma bajya kiretse iyo bashyizeho amafaranga kiretse iyo bati turaguhana rero hari ibintu byanga bikanga pe ugasenga ukiyiriza bagahanura bagatistafa ugakora ibyo bakubwiye byose bikanga reka nza nkubwira ahantu bikundira reka ngende yarabi ni witayidobe forasi uwiteka wenda kumvira marayika aramusubiza ati umwuka wera azakuzaho n'imbaraga zisumba byose zizagukingiriza. Imana ishimwe. Nagire ngo rero mbabwire ngo none ntubona ko ndi inyuma y'igitenge heribi forasi ni ikimenyetso umwuka wera yambwiye ngo mbwire abantu bakurikiye Umusaraba TV ko dangala kimbara
imbaraga shayiro bibi forasi batigeze kubona, batagize abarangazi batigeze kumva zije ku shayidobe kubakingiriza nigo deba kubakingiriza kuri iyo myaka ufite mukobwa, umva uko Imana ivuze kuri iyo myaka ufite ngo byaranze ngo waragumiwe ngo warazinzwe kandi hamanutse manukanye na marayika. Aya magambo yabwiwe Mariya wabyaye Yesu, mwese muramuzi, sinshaka kujya mu mateka. Ni Mariya wabwirwaga aya magambo avugana na marayika igihe cyo gucungurwa kwacu cyenda kugera. Biravuga umwari azasama inda azabyara umwana, uwo mwana azamwite Yesu. Uwo mwari nta gundi ni Mariya. Hanyuma rero Mariya rimwe yimereye neza, murabizi ko yari gutwarwa na Yozefu yitegura ati mu gihe kiri imbere ndaba niswe papa wari n'imanda. Harererererere marayika hitaza. Imana ishimwe. Reka mbabwire bantu bo kumusaraba, marayika yaje ntabwo ari igihe ahubwo yaziye muri iki. Oya, ntabwo ari ukwishyira hejuru. Marayika yaziye muri iki. Marayika ahitaza atanga Yozefu imbere. Dango abwira Mariya aya magambo dusomye, aramubwira ngo heriwidi bifo ugiye gusama inda ubyara umwana. Kandi aba bantu b'imyaka 6 na 14 wewe umuntu uri muri Mozambique kuda sangara muri iri jambo rivuze ngo uzasama inda birabaye. Zangini birabaye. Hari ikintu gikozwe mu bintu birigwande manda byo kuhabwa urubyaro. Yesu we, ndabona umumama wajyaga ukoresha imiti yahawe n'abaganga kugira ngo abyare. Umva uko ijambo rivuze. Nonaha haje marayika niwe uje gutunganya inda yawe. Kurange barewa birabaye. Kudisi birabaye uyu mwanya. Werewe tudiba sharima. Mariya baza marayika ati Marayika we hagarara aho ngaho. Marayika ibyo bintu uvuze ese uturutse ati mu ijuru. None se Marayika ibyo bintu uvuze bizabaho bite? Uziko ariko Marayika uziko bawiganirira. None kudisa kuntuburiye buriya yasikudi bangana ya Bibiliya yandika amagambo make. Buriya Mariya yabajije marayika ibintu byinshi. Abana atari ko kudayimo uyobewe ko agiyewe na bifora Yozefu turi muri sherishushu. Ayiwe danga bifo uyobewe ko hejone manga ejo bundi bizaba byarakunze. Marayika yambwiye ati ahubwo ugiye gusama inda. Se uyu muntu aranyumvise. Ugiye gusama inda. Mana mundeka mvuga iki Imana yakizemo. Titango nabi ugiye gusama inda ubyare umwana w'umuhungu uzamwite Yesu. Mariya yifata ku munwa aravuga ati nta mugabo. Nta hari irego nta hari ibintu nawe watekereza ugashyira mu nyurabwenge. Nta mugabo. Siko tubimenyereye mu Rwanda. N'ahandi hose nta bishirigo nta mugabo. Ibyo bintu byakunda. Ngamufata mu mashati aravuga ati marayika mbuza umuntu mfata. Muza umuntu mfata mu mashati. Ngo nkago kuntu marayika ntacyo byihorere mama byihorere rwose byihorere. Desini mo ndahanura jyenyine n'ubundi yantumye jyenyine iya yashikuta yavugishije jyenyine. Herererebo nemanda aramufata ati ntuncika ku nefo ibyo mbwiye ntibyashoboka. Nta bintu Imana yakubwiye ukajya ureba ukadestifo ugatera jomeri ukurikije iminsi wiyirije ukurikije iyo wasenze ni wa debo nemo ukurikije ukabona ntibizakunda. Saho uhagaze mukosa aho uri ku myaka ufite saho uhagaze nini mo tewiza bifora henos saho umeze sukumeze saho uparitse nje kukubwira ngo imbaraga. Umva ukuntu marayika yisobanuye imbere ya Mariya. Nje gusobanura marayika ariko Mana we ba Mariya bari mu Rwanda, ba Mariya bari muri Mozambique, ba Mariya bari muri Malawi. Ribinifa nje mu cyimbo cya marayika nje kumusobanura. Marayika risobanura yamubwira ati Mariya we umva uko bimeze ntabwo bizapfa kuba gusa. Ntabwo ubutabazi buzapfa kuza gusa. Maridosine etayago ndabona ikiganza gikora ku bantu benshi. Wowe urwo rubanza Imana iraje ruburane kuko numvise ijwi rimbwira ngo urarengana rwose. Kandi aya madana gukikije yakureho amaso reba ku Uwiteka. Umva se karagaciyemo
Imana yanjye marayika arisobanura akajya abwira Mariya ati Mariya rero ubu ngubu ubona ntabwo ibyo bintu nkubwiye se uyu muntu arimo aranyumva ibyo bintu nkubwiye ngo ujya wifuza kwambara impeta singizi ntubona ko yambaye ubwa kabiri ariko mumeze mute data arakora kugeza n'ubu heri widibi forama ndakatikidabo data arakora we barasime banyarwandakazi data arakora ni wange arakora ntabwo abantu bose bavangiwe oya no haracyariho abantu bazima haracyariho abantu Imana yiringira sheninimo ndagira ngo Imana itazakumbura Pawulo ngihariwe shirata kayigo Imana itazakumbura Mose ni nayo mpamvu ntakivuga Imana ya Mose na Aburahamu na Isaka oya nyivuga kubera ko ari Imana y'abatubanjirije ahubwo nanjye mvuga Imana yanjye kabiri kose mu bana 24 rest 4 ariko nyumva mu bana 24 mvukamo kwa se yanze Rudoviko nge niho mvuka abantu baranzi beshi handi umwana wa 18 turabakobwa 18 hanyuma nkaba umwana wa 3 mu nda ya mama kabiri kose we nka noshari bodevo kongere 4 ongera wiringira Imana kabiri kose donange mayigo oya ntabwiro abantu ku butoni nibyo warugiye kuvuga ariko yikunde nayo izagutonesha semadivo umva nkubwire rero ibyo ntibyapfa kubaho ibyo nguhanuriye ibyo nkubwiye hari ikintu kigiye kuba rabi kandi wakiriye amashimwe menshi hano ku musaraba uhakiriye amashimwe menshi y'abantu baranga bahawe igisubizo muri iri jambo marayika abwira Mariya ati ukuntu rero bizakurikirana kugira ngo utwite nta mugabo imbaraga za mina se za karakini kofe se za kirimbuzi se imbaraga z'umuyaga se akajya mubaza ariko marayika rizana tuva imbaraga imbaraga zisumba byose yewe ndumva mbuze ukuntu nabigenza ariko reka mbwire uyu muntu wavunitse abana n'ubumunefo n'ubumuga hari ikiganza kigukanze wifuza gutambuka nk'abandi niwe doragida before uyu muntu uri mu rubanza muri davaruse nemo imbaraga zisumba byose zizakuzaho maze zigukingirize ntundeba se niwe dorange zigukingirize zizane bandawe nta muntu uzaguseka nta gisuzugurira kizakuzaho rebayi teya gome ariko Mana hari umuntu uri muranyumva yanga ntabwo uzaseba kubera ubwo burwayi kubera n'iryo de kubera n'uwo mugongo hari ribo ayo mabere yadikudebo hari imbaraga sije gukingiriza abantu ariko nebo nepo akira ubuhanuzi iyi cana washinze hari imbaraga zinyuzeho ntundeko zije kubakingiriza zikingirije abari mu Rwanda ziribi hari umuntu uri Kanombe nayidone kota afite akazi ahora yivovotera buretse imbaraga zigukingirize ni mora izi zakingirije Mariya reka zinemanda zibanza zigukingirize wewe tayigonema hari widibo hadango abasirikare basirikare b'u Rwanda binifo bibihugu duturanye reka ninimo nagarutse Yesu we nagarutse reka mvuge bano bo mu Rwanda irivome shandiba hari imbaraga zije kubakingiriza z'Imana kubera ko Imana ikunda u Rwanda kubera ko Imana ituye mu Rwanda ndamaze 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 niba bivuze hatitayangala binifolasi n'umunyarwanda wese uri mu bindi bihugu reka mbivuge n'umunyarwanda wese uri mu bindi bihugu Uwiteka hari imbaraga yagushizeho hari ubudahangarwa urarinzwe nudatandukira ngo uve mu byashinganywe ukore ibyangwa n'Uwiteka urarinzwe mbonye izina nk'uko imisozi umva ahantu nimukiye nk'uko imisozi igose i Yerusalemu niko Uwiteka agose yini wiribi arivuza numva niko Uwiteka agose u Rwanda oya nunema shirigo mene forego u Rwanda nigi ni wowe na manga nabatwumva nk'uko imisozi gose nk'uko imisozi gose Yerusalemu niko Uwiteka
bagose abanyarwanda have sherodibo demanda ni kuwiteka gusa abanyarwanda. nari mbazaniye mesaje Imana yampaye ivango nze mbwira abantu bo ku Musaraba TV n'abari hirya yawo yuko hari imbaraga zivuye mu ijuru zize gukingiriza abasambanaga ntibazongere. Hari imbaraga zivuye mu ijuru zize gukingiriza abantu bibaga ntibazongere. Hari imbaraga zivuye mu ijuru zije gukingiriza abacaga inyuma abagabo babo n'abagore babo ntibazongere. Hari imbaraga zije kuramira bari bagiye gupfa. Imbaraga zisumba byose zizakuzaho zigukingirize. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Turabashimiye. Amena. Amen. Haleluya. Hari imbaraga. Mana ishimwe. Oh, haleluya. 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 Amen. Haleluya. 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 Amen. Yaravutse. Vutse. Yesu yaravutse. Yaranakuze. Yesu yagiye mu ijuru ahora dusabira ni muzima. Wagire ngo izi mbaraga zaje wakurikira ibintu mba ndirimba mba mbihimbye ako kanya. Ubwo ndavuze ngo yaravutse hanyuma yarakuze yaranakuze yagiye mu ijuru ku myaka 36 none ari mu ijuru ahora dusabira. Imana ibaha umugisha. Imana iguha umugisha. Yego warahezagiwe. Ndawakiriye. Amen. Yego tukanye ku musozo w'ubutumwa bw'Imana. Haleluya. Haleluya. Hari imbaraga zije gukingiriza abantu. Imbaraga nizigukingiriza. Yego kukubona byakurwanyaga ntago bizakuba. Shawidone enema ko hari before icaraho utuje abantu nanjye ndimo. Imana ishimwe. Dushimye Imana ko dagala gukingiriza abantu. Haleluya. Nshuti muvari muduteze amatwi reka mbwire ngo akira zino mbaraga. Yesu. Mahoro Yesu abantu be ntagira akagero ntarondoreka ajya humuriza abayafite nutayata ntabwo wayakurwaho. Imana ishimwe. Amen. Twajye ku musozo. Yego. Turagushimiye katubwe ngo Imana y'amahoro iguhe umugisha kubw'ubutumwa bwiza bw'ihumure uzaniye abantu. Hari abantu bihebye ariko dushimye Imana yuko muri kano kanya itanze ibyiringiro kuba babuze ibyiringiro kandi itanze gukomera ku bari bacitse intege. Imana y'amahoro ni yamamare kandi uko ugenderera abandi iguhereho mu izina rya Yesu Kristo. Iguhe umutima yawe wifuza mu izina rya Yesu. Tuzahure nawe uri mu mashimwe. Imana ishimwe cyane. Tuzongeye guhura uri mu mashimwe. Byari byaranze kwemera byaremeye kandi turabyizeye mu izina rya Yesu. Reka tukusabe kugira ngo birashoboka yuko warakuvuzaho musengana. Nimero za telefone yakubona nizihe? Nukuri wampamagara kuri 078 0086 kabiri inshuro 3 078 0086 kabiri inshuro 3. Hanyuma iyo nimero ibaruye ku Imana Claudina wansengera nawe twafatanya tugasenga wampesha n'umugisha no mu bundi buryo uko Imana yakuyobora. Nimero yanjye niyo. Hanyuma kandi ushobora no kunyarukira kuri Senga Bizemera 3 naho tukajya tubana ugakora subscribe kugira ngo dukomezanye mfata ngufate tugira ni Siyoni muhabwa umugisha mu izina rya Yesu. Amen. Imana iguha umugisha rero reka tugusabe noneho uko twatangiye dusenga Imana twongeye dusoze dusenga Imana. Ijambo ryawe ryarambwiye ngo niyo wababaza umuntu ugeraho ukamugirira ibambe. Ndabyumvise ko ugiriye ibambe abantu. Ugize ibambe rikome. Ugize ibambe ku muntu unyumvise. Hera si enema. Muri iryo bambe ryawe usanganire buri wese. Uwarubanaga agiye gupfa ahure n'ibambe ry'Imana. Uwarubanaga agiye guseba
ibambe ry'Imana rimugereho, ubuzima bwari butatanye yongere yumva ibambe ry'Imana, ibambe desanga ibambe ry'Imana rimugereho, ibambe ryawe Yesu rigere ku bari mu Rwanda no ku bari hanze y'u Rwanda. Ndagushimiye ko mu ijambo ryawe hagiye kubonekamo umusaruro ukomeye w'abantu baguhindukiriye mu izina rya Yesu. Amen. Turagushimiye mu izina rya Yesu Kristo, kandi dushimiye n'umuntu wese wabona icyo kiganiro twatanganye twatugeze ku musozo wacyo. Tugusabiye umugisha kubwo gukurikira ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Reka tuvuge ngo nimba warikunze, nimba wafashijwe, wibyirira kubisangiza abandi kugira ngo bose bamenye ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Reka tuzasubira ubutaha, ibiganiro byacu byo nakagaruka. Ciao ciao. Urakoze.